nyagasani Yesu n'abane namwe. Amagambo yo mu Ivanjiri ntagatifu uko yanditswe na Yohani. Mu ntangiriro ijambo yariho, kandi ijambo yabanaga n'Imana, kandi ijambo akaba Imana. Ubwe mu ntangiriro yabanaga n'Imana. Niwe ibintu byose bikesha kubaho, nta n'ikiremwa na kimwe cyabayeho bitamuturutseho. Yari asanzwe yifitemo ubugingo, kandi ubwo bugingo bukaba urumuri rw'abantu. Nuko urumuri rumurika mu mwijima, ariko umwijima wanga kurwakira. Habayeho rero umuntu woherejwe n'Imana, izina rye rikaba Yohani. Yazanywe no kuba umugabo wo guhamya iby'urwo rumuri, kugira ngo bose bamukeshe kwemera. Si we wari urumuri, ahubwo yari umugabo uhamya iby'urwo rumuri. Jambo niwe wari urumuri nyakuri rumurikira umuntu wese uza kuri iyi si. Yari mu isi, kandi isi yabayeho ku bwe, ariko isi irarenga ntiyamumenya. Yaje mu bye, ariko abe ntibamwakira. Nyamara abamwakiriye bose yabahaye ububasha bwo guhinduka abana b'Imana, abo ni abemera izina rye. Ntibavutse bw'amaraso cyangwa ku bushake bw'umubiri, cyangwa se ku bushake bw'umuntu, ahubwo bavutse ku bw'Imana. Nuko Jambo yigira umuntu maze abana natwe, kandi twibonera ikuzo rye, ikuzo umwana w'ikinege akomora kuri se, akaba asendereye ubuntu n'ukuri. Yohani yabaye umugabo wo guhamya ibimwerekeyeho, maze arangurura ijwi avuga ati, nguyu uwo navuze, ntuje ankurikiye aranduta, kuko yariho mbere yanjye. Kandi twese twahawe ku busendere bwe, tugirirwa ubuntu bugeretse ku bundi. Uko amategeko yatanzwe anyuze kuri Musa, ni nako ubuntu n'ukuri byatugejejweho binyujijwe kuri Yesu Kristo. Ntawigeze abona Imana na rimwe. Umwana w'ikinege wo muri se niwe wayimenyekanishije. Iyo ni Ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Ivanjiri y'uyu munsi twahisemo ari nayo Ivanjiri izasoma kuri Noheli, ni gatigisimu yuzuye neza neza, kugira ngo mwayikurikiye neza. Ntabwo ndivugaho byinshi, ariko ndashaka kugira ngo mwibuke aya magambo, aho batubwiye ngo nuko Jambo yigira umuntu abana natwe. Jambo yigize umuntu abana natwe. Gakomeza ngo kandi twabonye ikuzo rye. Aya ni amagambo ya Yohani intumwa, ariko noneho namwe muri gatigisimu, ndetse tugiye muri rya sengesho dukoze kuvuga ridufasha mu nyigisho duhabwa za credo. Hari ahantu bava ngo mbese ubundi kuki Yesu yaje kwigira umuntu? Kuki Yesu yaje kwigira umuntu? Hariho tugiye tukaririmba ngo
icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu. Kubera iki? Kugira ngo dukire. Ngiyo gatikisimu. Icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu. Icyatumye ijambo yigira umuntu ni twebwe abantu. Ariko ntiyari gusa ngo aze kwigira umuntu aze kuryoha twe kunyina n'umwana wa Mungu Patrick utabivuga kera. Imana data yaje kugira ngo dukire. Kugira ngo dukire. Ese uwo Yesu wowe wahuye nawe? Ese iyo uhuye nawe uramwemera koko akigira umuntu muri wowe? Ese uramwemera koko agakora icyamuzanye kugira ngo ukire? Ese wemera ko yuko ukeneye gukira? Ngayo magambo nagira ngo tuzirikaneho uyu munsi muri ibyo bice bitatu. Ijambo ugize umuntu akaza kubana natwe, kandi cyatumye amanuka mu ijuru akaba ari twebwe abantu kugira ngo dukire. Yohani wakongeraho ati ndetse twebwe twabonye ikuzo rye. Ese wowe wabonye ikuzo rye? Ese ni iki gituma utabona ikuzo rye? Ibyo byiciro uko ari bitatu byadufasha gutekereza kuri Noheli tuzizihiza mu minsi iri imbere. Rero dushaka kwizihiza uyu munsi nk'uko mubibona tabukereye mu ndebere ziriya ntore ziri hariya. Ufite Padiri Atanazi ari mu bantu dusanga hano. Hari utaramusanze hano muri mwe? Abenshi mumusanga hano buri gihe muje hano muramubona akaza akabasuhuza. Atanazi ndagushimira kuba kugira ngo ukaza ukadusuhuza ko twakira. Hanyuma murabona indi nto Padiri Gilbert, nawe ngira ngo muramuzi cyane yatangiye kuvuga ku mpuhwe z'Imana, sibyo? Hanyuma mwabonye n'uwadusomeye ivanjiri, nawe murabona ko ari intore rwose ibikwiriye. Muramuzi? Yitwa Leandre. Yitwa Leandre kandi akaba ari murumuna Padiri Gilbert. Ntabwo ni cyane ariko mwihangane murabizi ko nsanzwe ntinda. Hariya Leandre nta karirimbo wahimbye abantu bajya baririmba. Uri mwiza Yesu, uri mwiza rwose. Uri mwiza wese, uri mwiza mwinshi. None se murumva uyu munsi ijambo atigize umuntu koko akaza twe? Ariko kugira ngo byose tubijyemo neza, tubyumve neza kandi bidufashe, ndagira ngo wibuke ko nubwo dushaka kugira ngo dufite Noheli twese hamwe, turacyari muri Adiventi. Ngarutse nyuma kubera ko hari ukuntu buriya tujya twizihiza Noheli ariko tukibagirwa ko ibyo tuba turi gukora. Adiventi iyo tuyizihiza ibituganisha kuri Noheli. Mukaba muzi ko Adiventi rero tuyita ntabwo ari mu Gifaransa ni avant, ariko hari na avant y'igifaransa AVNT, avant moi, après moi, ariko hakaba na avant iri AVENT. Ituruka ku Kilatini ad venire, noneho adventus. Avant bikaba bivuga avenoma, amaza, ukuza. Ariko noneho iyo tuvuze ukuza, tubukuza kwa Yesu, tuvuga nyine Noheli. Hari ukuntu tubifata gusa mu buryo bumwe kandi nyamara harimo ibice bitatu byo gukuza kwa Yesu. Ukuza kwa mbere kwa Yesu ni kuriya kwabayeho avènement historique, kuba yaraje nyine akavuka kimwe nawe bavuga akavuka nawe nk'abandi bana bose, ariko akavuka nyine ari umwana w'Imana, birumvikana. Tuba tuvuga tuti turi kwizihiza Noheli, twizihiza ivuka rya Yesu Kristo, ni nka anniversaire, sibyo? Aho kenshi dukunze kuba ariho tugarukira. Ariko muri iyo avenoma ya Yesu hakabamo nanone avenoma spirituelle. Ni hahandi noneho
batubwira ko nubwo Yesu nyine yaje icyo gihe yavutse rimwe ntabwo azongera kuvuka si ngombwa, ariko spirituellement ku bwa roho akomeza kuza, akomeza kugaruka kugira ngo nawe akuvukiremo mu rugendo rwawe rwa roho, kugira ngo nawe akuvukiremo wemere umubyare, wemere aze akuvugurure, wemere aze aguhe rwa rumuri ko batura ngo mbere ya byose jambo yariho, jambo y'Imana yarahari ariko ntibamubone, yari urumuri ariko urumuri rwamurikira mu mwijima, umwijima ntubyemere ntubyakire, ngo uwo Yesu rero n'ubundi we aze akemo iyindi kuri Noheli ukira yo bitangiye gupfa. Kuri Noheli ushobora kwemera Yesu akakuvukira kandi kuko akabikwereka akagukorera igitangaza nyacyo. Ikibazo rero nuko akenshi iyo tugiye gufeta Noheli dutekereza inkweto tuzambara uko zaba zimeze, tugatekereza uko imyenda nzambara, tugatekereza ikirugu, tugatekereza utundi tuntu dushaka mwabuye no mu mijyi ukuntu ino ho babitaka cyane, ariko mutegereje utese wa Yesu koko azaza nanjye avukire muri njyewe. Ese kuko ijambo yigize umuntu aza kubana nanjye, aza kuvukira muri njyewe? Ese icyatumye manuka mu ijuru koko kuvuga ngo nitwebwe kugira ngo dukire njyewe hari aho umwemerera ko yankiza, cyangwa nta nubwo gutuma ahagera kuko muheza ku nkweto no ku bindi byose ariko simfungura umutima ngo yinjire azi. Ngayo rero amaza ku bwa roho, muri roho yawe wakuti nanjye ni Noheli ngiye kuyizihiza ariko nemera Yesu ngo aze koko anturemo. Hari abatagatifu benshi bagiye bashobora kwizihiza iyo Noheli muri ubwo buryo n'ibitangaza kuko bikagaragara bikababaho. Twavuga mutagatifu Teresa w'umwana Yesu bavuga ngo hari la grâce de Noël, yari afite utuntu tw'uduco tubi tutameze neza, nuko rero yifungurira umutima Yesu kuko aramukiza. Natwe buri wese abashobora kuba agiye afite wenda utuntu tw'imyijima muri we, intege nke se, imibabaro n'ibindi, reka Yesu aze akuvukire. Amaza rero none mu rwego rwa gatatu ni avenoma ya yindi ya nyuma tuvuga ngo Yesu azagaruka, kandi azagaruka gucira imanza abazaba bakiriho n'abazaba barapfuye. Ariko ibyo tukunze kubyibagirwa iyo turi mu misa, hari aho tugera bakatubwira iyobera ryo kwemera, turivuga ngo iki? Ngo turamamaza urupfu rwawe, fashe ya kera, rwadukijije Nyagasani, turahamya izuka ryawe dukesha amizero, kandi turangamiye ihindukira ryawe. Bakatiga cyane ihindukira ryawe. Ngayo andi maza ya Yesu. Ayo maza uko ara yose tugomba kuyatekerezaho, tugatekereza ko rango abiri ya mbere, ariko iyo ya nyuma naho rero tugitegura nk'uko n'ubundi tubivuga, tunagitegura buri gihe mu misa dusenga. None se wowe witegura Noheli ute? Uyu munsi urashaka kuyitegura ute? Tugaruke rero kuri ya magambo ya Yohani. Nuko jambo yigira umuntu abana natwe. None nkavuga ngo icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu kugira ngo dukire. Yohani wakongera kuvuga ati kandi twabonye ikuzo rye. Aha niho nshaka sindatinda cyane, ariko niho nshaka gutinda. Murumva ko Yohani muzi ukuntu yakundaga Yesu. We yakomeje kujya areba Yesu akamwakira muri we, akumva kuko Yesu atuye muri we, noneho aravuga ati ibyo mbonye kuri Yesu ntabwo nshobora kubiceceka, ngiye kuvuga ibyo nabonye. Yavuga ikuzo nabonye muri Yesu, aratanga ubuhamya kuko yemeye kwakira Yesu. Ariko mubyibuka neza, Yesu ageze ku isi byagenze bite? Bamwakiriye, hari n'abataramwakiriye. Igihe batangiye kuvuga yuko azaza, hari abatangiye gucura imigambi,
ati umuntu se naza ko azadusimbura ku ngoma. Murabyibuka. Yohana ubwo we atangira kuvuga ati nimutegure inzira, nimutegure, mutegamisha amayira, mwitegure araje. Anahagera ati uri nguriya ni ntama w'Imana. Urumva ari gutanga ubuhamya bugaragara koko. Ati kandi nimuhinduke. Uko akomeza kwamamaza Yesu, abandi akumva birababangamira, barabizi ko bamwishe. Herodi nawe ati uwo mwana azansimbura. Ariko hakaba n'abandi bamwe batatu baturutse Kantarange bati tujye kureba uwo muntu uje kutuvukira. Hakaba rero nanone n'abashumba biberangaho gutyo, abasore. Yesu aje, abamarayika babaririmbye barabyemera rero ati koko uwo muntu uje kutureba ko nibyo tugiye gutanga ubuhamya bw'ibyo twumvise. Baragenda bajya kuvuga ibyo bumvise. Abo bashumba twabafata nk'abajene. Ese abajene mwebwe mujya kujya gutanga ubuhamya? Ndiko bashaka nk'abagora abajene barihishe kubera ko banifuze cyane. Abajene mujya kujya gutanga ubuhamya ukavuga uti kuko nanjye Yesu naramubonye kandi ndabizi muramubona. Uyu munsi no mubitekereze, mutanga ubuhamya mvuge muti kuko nanjye Yesu naramubonye, nanjye Yesu baramubwiye. Ngiye kubwira abandi bajene mundebere hano namwe ngenda ndategereje kubabaza uyu munsi. Hano harimo ababyeyi benshi bafite abana banyu bari hehe mwababyeyi? Abasore banyu bari hehe? Abasore banyu bari hehe? Ese mu mujya gutanga ubuhamya muti muze tugende tujye kwiziza koko umubyeyi uwo mwana wadukunze ushaka kudukiza. Gutanga ubuhamya. Nyamara mufatire Bikira Mariya, we amaze kwakira Yesu ntabwo yabishoboye, byamwanze mu nda. Ati ngomba kutagera nge Elizabeth. Bikira Mariya yabaye umusiyoneri wa mbere. Ni ugutanga ubuhamya, ariko utanga n'ubuhamya ubushimira Imana, uba wemera ibyo Imana yagukoreye. Hari n'abandi bari bakora byinshi bakakira Yesu, bakamwemera, bakemera ko atura muri bo, kandi bakagenda bakabivuga. Ubundi batubwira ko muri spiritualite iyo wahuye na Yesu ntabwo muhura kugira ngo abe uwawe gusa. Ntushobora kumugumana ngo bishobore. Murahura akajya gukorera ukumva ugomba kugenda ukajya gusangiza abandi. Ariko twebwe abanyarwandakazi turafunga. Uzi ko ibyo bibaho mu buzima bwa roho, ibyo bita gourmandise spirituelle. Wabona ikintu cyiza kituze ku Mana uti ni cyanjye, agatabo keza karimo amasengesho meza uti nakanjye nta nubwo nzakenda ku wundi. Yesu yakukora ati nta nubwo nzabibwa batazananseka. Cyangwa n'ibindi ugasanga ntabwo uzi kuvuga ngo reka ndeke wa Yesu nahawe, rwa rumuri nahawe nanjye ndeke rugaragare. Abaporo bacu bagira bavuga ngo reka impano ikurimo yake. Reka impano ikurimo yake. Niba wahuye na Yesu kuko reka koko Yesu agaragara, kuko ntushobora guhisha Yesu ngo ushobore. Cyetse niba rero uhura na Yesu ariko none umwijima wundi ukaza ukamufuka. Umwijima rero uyu munsi maze utinyuke kuti uko nanjye nahuye na Yesu. Ntawe barahuye na Yesu muri mwe? Mwarahuye. Ngwino ndabona ufisa ko hejuru. Ngwino tubiri ukuntu wahuye na Yesu. Kristo Yesu akuzwe. Kristo Yesu akuzwe. Nahuye na Yesu maze imyaka myinshi ngendana nawe kuva muri 1995. Yangijije ibintu byinshi bitandukanye, ni byinshi cyane ntabwo nabivuga ngo mbirangize, ariko ndahamya ko nahuye nawe, yankoreye n'ibitangaza n'iby'abana b'abantu badashoboye yarabikoze. Tubwire nka kimwe. Icyo abana b'abantu badashoboye yankoreye abantu benshi barabizi, ariko reka mbisubiremo kuko babinsabye. Yampaye kubyara nyuma y'imyaka 8. Umuganga w'umuprofeseri yari yarambwiye ngo igendere ngo memura medicina serimite, ariko nge nkavuga ngo Imana ifite ijambo rya nyuma ku buzima bwanjye. Kristo Yesu akuzwe.
icyatumye amanuka mu ijuru ni twebwe abantu kugira ngo adukize. nta wundi muvandimwe wagira ikintu atubwira. gato bigufi cyane. ijambo Kristo Yesu akuze. Yesu twarahuye, naramubonye, ko bamuvuze niko nanjye namubonye, ariko ndavuga ijambo rimwe. Yesu yampaye kubabarira abantu babiri bari barambabaje, none ubu usigaye mpura nabo nkumva ameze neza. mukaya twabiri tuvuga ngo Yesu ni umushumba mwiza, azi kureba intama ze kandi akazitaho neza. niba ntibeshyara umuntu witwa Nosiya atabura wiyitirana na mama wanjye. Nosiya wowe nta kintu watubwira? iryo zina bari guheraga iki nzamura ndikwishyuza. nanjye ndashima Imana, nanjye nahuye na Yesu. Yesu yagiriye ubuntu. Mu minsi ishize nagize ikibazo cy'imodoka, ariko nza kugira Imana irongerera iramfasha, kubera ko mfite umwana urwaye impingobyi yo kumuheka. ubwo rero nagize ikibazo cy'imodoka nyine, nta mafaranga ngira, nta kazi ngira, ariko Imana yuzuza konti yanjye. Sinababwira ngo nabonye amafaranga aturuka hehe, ariko yarayampaye. impa imodoka nshya ishobora kumpekera umwana, ishobora kumujyana aho akeneye kujya hose. ndashima Imana rero, kuko ubuntu bwayo ntigizagirana, ndayishima. ariko ugize amatsiko, ubwo si icyo gihe wumva ngo umeze uti icyo gihe imodoka ntayo ukigira, warihebye, wararize, warasenze, wagiye kwiba, wabyita ute? Nasabye abavandimwe banjye muri gurupe yanjye Tobias hano bamfashe isengesho. Ngira abavandimwe hari Manuel Rutabana nagize ikibazo nkajya muhamagara kumva ni abavandimwe banjye muri fraternité. Avuga ko byanyobeye noneho. Jean Bosco mbwino noneho niba unsunikiye kuko noneho byanze. Abavandimwe bambaye hafi mu kumfasha no mu isengesho, nta kintu nigeze mbura kuko bambaye hafi barankomeza. Imana nibaha umugisha, kandi dukomeze dusabane, tugirane urukundo nk'urwo Yesu yadukunze. ubwo se ko numva mvuze muri Tobias buriya hari nta muntu muri Tobias hano? ibyo avuze nibyo? Oui, nibyo. wowe se wigeze uhura na Yesu? Bien sûr. Yesu Kristo akozwe. Njye nahuye na Yesu nk'uko namwe mwese mwahuye na Yesu, ariko uyu munsi wenda Aimable yari twari twabivuganyeho gatoya, ku gatemanyaje gato nashaka gutanga uyu munsi. Kera wenda ni ubwa mbere bivuze ko ngiye gutanga temanyaje kuva twagira rino sengesho, ariko kuva nahura na Yesu nagiye mu mutima wanjye mvuga ngo nta temanyaje natanga, nkabona abantu bari gutanga temanyaje bakize akaboko, abandi bakize akaguru, abandi bakize igifu, abandi ngiye nta kintu mfite cyo kuvuga, nta temanyaje ngira. ariko kuva Yesu anyigishije utuntu twinshi twiza, nabonye ko temanyaje tuzifite buri munsi. Kuri uyu munsi twese tugeze aha turi bazima, ni temanyaje ikomeye cyane. Tugeze aha duhumeka, ni temanyaje ikomeye cyane. Ubwo rero naravuze nti mfite temanyaje nyinshi kuba ndi muzima uyu munsi, ariko nagira ngo mbagezeho agatemanyaje gatoya. Nkiri mu Rwanda, intambara irangiye, ubwo tumaze kurokoka, izo temanyaje buri wese hano arazizi, iri mu bintu bikomeye cyane. Noneho nza guturana n'abantu bavuye i Burundi, famiye yavuye i Burundi, batura haruguru yacu,
twari dufite urugo rufite ibyo bitaga senyenge ariko hariho n'imiyenzi. Noneho ubwo bari bafite utwana dutoya, natwe dufite abana batoya bari benshi cyane. Noneho abantu bavuye i Burundi nyine baza, abenshi bavuye hanze, kuri benshi barabizi, bari bazi ko mu Rwanda nta bantu bagihari. Noneho bakaza abantu bashaka amazu, abantu barayavuyemo. Ubwo abo bantu baraza babona inzu yari iri haruguru yacu. Noneho ariko kubera ko twari turi mu Rwanda, bafata abantu babaye mu Rwanda, niba mutarapfuye muri Interahamwe mwasigaye muti. Ubwo bibaho ngaho, ariko utwo twana tukaza gukina n'abana banjye n'abandi bana b'imfubyi bari mu rugo, bakajya bakina, ariko bataha iwe bakabakubita, bakababuza kuza rwose, bakavuga ati hari ahantu mugiye gukora iki. Abana bakamara nk'iminsi 2, uwa gatatu bakagaruka, bakaza bagasangira n'abandi icyayi, bagaseka, bagakina, bakiruka, basubirayo bakabakubita, bagafunga igipangu, muzasubire hariya hantu. Umwana n'umwana, abana bakagaruka. None umwana umwe ageze aho, kubera ko yanyuraga akazenguruka nyine, akanyura mu muryango w'iwabo akaza mu muryango w'iwacu, aravuga ati ibi ntabyo, ati reka niga ndi mayeri. Apfumura urugo, apfumura igitaka cyinshi, noneho akajya anyereramo gutya, akanyura nyine inyuma kugira ngo iwabo batamubona. Ariko ibyo byose byabaga narabibonaga, ariko ntacyo navugaga ngo ngende babwire kuki muvuga ibyo, kuki mugira gutya. Noneho umwana akaza agasangira agasubirayo, finalmo bakabona ko umwana ntacyo yabaye. Umumama rero aza gutwita, igihe cyo kubyara aza kubyara, agiye kwa muganga abana be basigara iwanjye. Donc agarutse asanga abana ni bazima ntacyo babaye, ndetse tujya no kubahemba. Nuko tumaze kubahemba nyine, umugabo niwe wavuze amaze kunywa gakeya, ati ariko ukoze mu ki madamu? Ati ntabwo ndabona umuntu nkawe. Ati kubera iki uhora utuje? Ndavuga nyine none singire gute, gutuza bimpa amahoro. Ubwo tuba inshuti, ubwo ariko habayeho n'ibindi byinshi. Abakozi barazaga, uwo mugore akaza akabirukana umunsi umwe. Nta mukozi nabonanaga iminsi 2 kubera umugore w'umugabo, kuko yirirwaga mu rugo. Nava ku kazi nkasanga abakozi bataye abana bagiye. Ubwo urumva ariko ndabyihanganira, ndihangana, yanamunyuraho akandeba ikijisho, nkamuvugisha, nkamubwira wiriwe, gutyo gutyo tuza kugera rero kuri uwo munsi. Ubwo mbese nje nari mufitiye urukundo, ariko we akanyana. Bigeze aho rero nawe aza kubona ko ntacyo bimaze kwangana, turavugana, tumerana neza, tuba abaturanyi beza, na n'ubu ngubu duhuye twahoberana. Muri ibyo rero Imana muri iyo shomino muyitemonyaje nyitanze ko mbona ko byari ngombwa noneho ko nyitanga, kuko kwihangana, gukunda, Imana idusaba gukunda abatwanga, kuko n'inzoka zizi gukunda abana bazo. Dukunde abatwanga, tubababarire, kuko byampaye kwishima cyane. Imana muri uko kubabarira, muri uko gutanga amahoro, Imana iguha ibindi byishimo, ikagushumbusha ibindi bintu byinshi. Amen. Ubwo rero nyine nibyo byishimo. Ndashimira Imana ko yanyigishije ibyo bintu, ikangeza no mu kwishima. Ngarato wowe nuntuka nugira gute, Imana yampaye kwishima mu mubabaro, yampaye kwishima kunyanga, yampaye kwishima kunjija. Ntaho bizankora, muragowe. Niyo mpamvu muri ibyo byishimo tujye dusingiza Imana. Ninza nkabahutaza hano ndi kubyina, nzabahutaza pe, kuko Imana yanyigishije ko kuyikunda no gukunda abo yaduhaye gukunda bitanga kunezerwa. Tuzibyinire, tuyidihire, tuyigire gute, tuzukane nayo, nzabavuyanga. Amen. Abo bantu baketse ko uzabarugeraho, ariko warabaroze koko, wabaroze ibyiza, wabaroze urukundo, wabaraze urukundo. Wabaraze urukundo, ni byiza rwose. Harasiga umuntu umwe rero nawe agomba gutanga imwanje kagufiya, mwihangane nawe agatahe kugira ngo, kuko zirahari nyinshi cyane
ngira ngo murumva ko témoignage zigenda zitanga urumuri rukagenda ruza ngira ngo nawe uri wo muri groupe y'urumuri na fraternité twitubwire. Yego, nanjye bavandimwe icyo nashaka kubahamiriza, ubuhamya nashaka gutanga ni ibyo Nyagasani Yezu yankoreye mu mwaka w'2010 ubwo fraternité yatangiraga. Gahunda yari irimo ababyibuka abari bahari, twari dufite inyigisho zikurikirwa iteka n'isengesho ryo gukizwa. Muri mu ikipe yagombaga gusengera abavandimwe, nanjye nari nyirimo. Buri buke isengesho riri bube, twarahuye twumvikana uburyo isengesho rizagenda, dusanga rizakorwa dupfukamye imbere ya ritari, isakaramentu riri imbere, bakaza kuritambagiza ariko ikipe isenga ikaguma imbere ipfukamye. Icyo gihe rero nari natangiye kurwara mu mavi, numvaga ari ibintu by'iwacu kuko kwa mama havuka abakobwa baho cyangwa abadamu baho mu myaka 40 barwara amavi. Nanjye nari maze kugera muri iyo myaka, amavi yatangiye numva ko ari uko byinjiye mu by'umuryango. Ubwo rero nza kubwira Yezu, ubwo nyine raveye, mbwira Yezu uzi ko nshaka kuza nanjye gusabira abavandimwe, ariko amavi yanjye ntabwo ari bukunde kereka nuyakoraho, kuko ntabwo nza guhagarara cyangwa ngo nicare imbere ya ritari. Mu gitondo narabyutse, mu gihe cyo gusenga kigeze, mu bwicishe bugufi numva icyizere nagihaye Yezu, ndagenda ndapfuka amasina babara. Icyo gihe twasenze amasaha ageze kuri 3 dupfukamye, kugeza no kuri iyi saha gupfukama muri ikintu cyanjye. Kristo Yezu akuze. Uri mwiza Yesu, uri mwiza, aragira ngo ntabwo tuzi indirimbo ye, muyiririmbe neza. Padre Leandre atazagira ngo ntabwo tuzi indirimbo ye, nimwongere mutangire. Bavandimwe, murabona twakunda, ariko impamvu twabikoze murayumva mwese. Ubu ngira ngo mwese muceceke, buri muntu afate, ese ko ngewe ntabwo nigeze kurira na Yesu, ese ko ngewe ngeze kuri iyi myaka, ndi hano nicaye hano, ntabwo nahuriye n'Imana koko, ntabwo Yesu yigeze ngo duhure amvukire, amfashe, ankomeze, ankize. Urasanga mwarahuye kenshi, ariko utageze ufata umwanya ngo ubitekerezeho, ngo umwakire, umushimire, kandi ubundi nanjye ko ngiye kugenda mbisangize undi, ngiye kugenda urwo rumwe nanjye ndusangiza abandi. Hari abantu bajya nko kuri 4 bose bari bakorera sinye ngo nanjye navuga, ariko ntabwo ndi bubikore kubera ko nifata umwe abandi bari batise ngewe. Turaza kuza kubona undi mwanya, sibyo byiza? Ariko nababonye biranshimisha cyane, buri wese ari gufata nanjye. Twese duceceke gatoya, buri wese atekereza icyo yifuza kubwira abandi, ushimire Yesu kandi ushimire n'Imana. En silence, duceceke twese.
mbere ya byose jambo yariho, jambo yabanaga n'Imana. Mbe kuko Yesu wabayeho igihe cyose, uratuzi twese. Icyatumye umanuka mu ijuru ni twebwe abantu kugira ngo udukize. Yesu mwiza, Yesu umushumba mwiza, Yesu nyir'impuhwe zahebuje, nanjye warangijije. Nubwo ntabibona ariko nzabibona. Fungura amaso y'umutima nshobore kubibona. Nanjye uracyankiza, nanjye uracyamperekeje. Nuko jambo yigira umuntu abana natwe, kandi twabonye ikuzo rye. Umubyeyi Bikira Mariya nawe yaje Kibeho aza kubitwibutsa yuko ari nyina wa jambo. Yesu mwiza, turagushimiye. Duha imbaraga zo gushobora kuba abahamya urukundo rwawe, impuhwe zawe. Mu gihe kandi dutegereje gukora iminsi mikuru ya Noheli, ngwino duturemo, ngwino kuko maze uzatuvukire, wowe ubona aho dufite imyijima, ubona aho dukeneye gukizwa nawe.